yita intambara ya gatatu y'isi yose nabwo waba wibeshye ariko ahubwo ikindi buriya nuko gusabinjijemo nibindi bihugu buriya bihugu by'abarabu bari bakoze n'inama ngira ngo no munsi ni bashaka gukora inama kugira ngo barebe ikintu bashyigikira Hamas barwane kuri Palestine ko ni ikibazo buryo nabwo ari ikibazo cya Hamas na za Israeli ni ikibazo kigihe kinini kiri hagati y'abarabu y'ibihugu by'abarabu n'iri ya leta cyangwa se kiri gihugu cy'abayahudi kitwa Israeli nabwo rero buriya ni ukuvuga ngo nibindi bihugu byatangiye kujyamo gushoza iriya ntambara rero irakomeye cyane kuko twongeye kubaha ikaze mwese mudukurikiranye twizere ko aho muri mumeze neza muri amahoro abantu badukurikirana bari mu Rwanda hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse ni Burayi no muri Amerika abarundi abanusumva ururimi rw'ikinyarwanda tubahaye ikaze tumaze iminsi tudasura mwarimu ariko twamusuye kuko hari ibiri kuvugwa hanze aha umuntu abakeneye kureba inararibonye tugwaye ikaze mwarimu urakoze cyane na amahoro amahoro masa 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 amahoro ku giti cy'umuntu urakukaririmbura kazi uragakunda cyane uje ubabwira abanyarwanda nange narakumvise we karanezeza ngo amahoro ku giti cy'umuntu mu mibereho ye nabandi mu migiri atabangamiye rubanda burya aho hantu harandyohera cyane ntukabangamire rubanda nkuko bazira kubimugire nawe ntukajye ubangamira rubanda nkuko nabo bazira kubikugirira nawe nibakakurangamire ni kandi ntumbazabe nka wahundi uvuga ngo ikirya abandi bajya kukirya kikishaririza muramenye rwose umubano mu bantu urakoze cyane yego maze iminsi numva ngo waranavunitse wagi ariko biragenda ntabwo ari cyane ariko witeye hasi naranyereye imisa imi myaka tugezemo upfa kugira gatoya ni cyakora kubera ko amagufa abataki gikomeye no gukira biragorana ariko ndacyari umusore humura ni ukunyerera kandi kunyerera ukagwa ntabwo ari ikibazo ikibi ni ukugumaho ngaho wanyereye waguye urabyuka ukayikomeza ukagenda ni amahirwe rero ugeze neza ariko abana nibi muri igitangaza wabibwiwe n'iki ko ntaganya sha hari umugabo wigeze kunsetsa aravuga ngo imfura ntiganya kandi koko ni umuco w'ikinyarwanda ubu natangije televiziyo yo kwigisha abantu ururimi rw'ikinyarwanda n'ururimi rw'igiswahili ariko cyane nibanda ku basore kucyo ni kuri bi televiziyo nise Berayof TV ahubwo ujye umbwira abantu bakunda izuba n'abandi n'abasore n'urubyiruko muti mujye mwiyandikisha subscribe kuri Berayof TV na Professor Malonga twiga ururimi rw'ikinyarwanda n'igiswahili n'umuco urakoze cyane abantu bagirutse babona unyuruza biganiro kuri televiziyo ubu tujye kongera tujye kubona kuri Berayof muzajya mu bakoraga kuri televiziyo y'igihugu y'igihugu y'u Rwanda na radio na televiziyo kuva mu bihumbi bibiri na mu bihumbi bibiri na gatanu ngo wari mutoya hashize imyaka 20 abandi bari bataranavuka ubu ngubu abo mvugana nabo b'urubyiruko benshi ntabwo banzi wenda ari abana b'imyaka 5-10 kuko natangiye mu 2005 kugeza ejo bundi ubwo rero ngiye abatagize amahirwe yo kumenya igiswahili byibura cyabacisha ahantu ku nzira kera mu kinyarwanda bavuga ngo cyatura turye ibyo rero ni ubugome sha utura turye ngo ni uwanga bimeneka ibyo ibyo ni ubugome rwose ntabwo ari byiza ntabwo rero nakwigisha ururimi rwatura turya nigishwa ahubwo ibyo bita ururimi rwatuma wicisha ahantu wihahira wihangira umurimo wibeshaho neza wihesha agaciro ngurwa ururimi nigisha kandi udakorwa n'isoni kubera ko wananiwe igiswahili
ukicisha ku nzira neza yego twatangiye tuvuga ku amahoro ariko hano ku isari ibyo turi kubona biri kubuza abantu amahoro nk'ubuhari intambara iri muri Palestina Isiraheli yateye Palestina ayo makuru wawe uyafiteho ndabizi cyane niba njambwira abana hari abantu bajya bambwira ngo ari kuri ya musaza arirata we ngo uri ya musaza arishongora ntabwo ari byo ntabwo nirata siniyemera ahubwo mu kinyarwanda ndivuga cyakora harimo no kwishongoraho gatoya nabyo no kwivuga ibigwi cyangwa kwivuga imyato kwivuga iki imyato kwivuga imyato cyangwa kwivuga ibigwi kwivuga uko uri we nibyo wakoze ibyo ntaki nawe ni kinyarwanda kiza numuco wa kigabo ni kimwe no guhiga tininde ufite nk'aba tugahiga yakaza tugahiga ne ibyo rero uvuze ndakurikira cyane kuko ndi n'umunyamakuru nigishije itangaza makuru ye kinini nejo twari mu nama y'abanyamakuru ahubwo ko kantu ejo twakoze inama reka mbikubwira ahubwo mbere yuko nkubwira ibintu bya Palestine n'abaIsrayeli cyangwa bya Hamas na Israeli n'indwano zibera hariya kuko indwano zo ni nyinshi hari zibera muri Ukraine n'abarusiya hari indwano zo muri Mali hari indwano zo muri Sudani Sudani ubukatumu ibintu byacitse aha hirya hakurya imasisi rucuro cyangwa na hehe indwano byo ziriho nyinshi kandi zizahoraho turi mu isi y'indwano n'imirwano n'abarwanyi turi mwisi tameze neza ariko tugomba gukora ku buryo zigabanuka cyangwa tukazirinda abaho bishoboka hanyuma rero nari nkubwiye ahubwo iby'inama ejo nari mu nama y'abanyamakuru yateguwe na RAF nubwo ngo ko government ministeri y'ubuyobozi y'ubutegetsi bw'igihugu twari kumwe na PS wabo witwa Sam hari abantu b'abanyamakuru benshi ba bari mu itangaza makuru nkaba uhagarariye RMC witwa Barore uhagarariye body y'abanyamakuru itwa Algerio Association Rwandaise des Journalistes Algeri ari witwa Arudo abitwa ba Solange ya none abanyamakuru b'ibinyamakuru bitwa ba Joseph umuryango abitwa ba Professor Malonga babari mu nyine bitangaza makuru nabandi ko nange ndi muri yo body abitwa ba Anne nabandi nkabo ngabo abitwa ba Baudouin bari muri cyo bita Pax Press abitwa ba KNC nabandi babari muri yo yababa bari mu itangaza makuru arimo umugabo ise twamwitaga professor Muswahili afite umwana yabyaye nibyo byini byo kwivuga umunyamakuru witwa yewe iranchitse ariko utikora ubu mu kazi oya no akora muri ministeri ya uza nyene yahoza ari umunyamakuru ahubwo no kwizina rya rinshitse peacemaker yeye gusho yeye sho urakagabo uranyibukije yitwa Bungira Mihigo yaranyigishe muri kaminuza ngoko yitwa no muhanga yitwa peacemaker Bungira Mihigo nari kumwe nabitwa bantere rwa nyange ayo ramazina y'abanyarwanda ndayakunda cyane Bungira Mihigo sho yeye urumva ukuntu rimeze Bungira Mihigo sogokuru wanje yitwaga karera karinduka rubasha miheto hari nubinda yitwa Rusandaza ngabo na amazina yo gutwa hari umusore w'incuti yange tungana umunyamakuru witwa Tomu rukema bakinzi namukuru we yitwa Rubinda Mayugi na Rusandaza ngabo ngaho da ayo mazina sha abandi bakitwa banduhungire bajyaga cyangwa bamuhora iki ni amazina y'ikinyarwanda ndayakunda cyane bamuhora iki nduhungire he rumaze iminsi rwo rwokagenda rwonyine
ati ngirende sha ngirende ugere utasa wakagira ibada we nta kuri bubigire ati bose ni bamwe nzira ntibwira umugenzi nabitwa bamshyisi rero baruhoya nguko butuma twishima ugira shebuja mwari mwahuye abanyamakuru abanyamakuru twari twahuye twashaka kwiga ku bintu byitwa itegeko risha rivuguruye rizagenga abanyamakuru nuko ngo mwese rero mubimenye iyo nama biracyakorwa ariko ni gutwatangaga ibitekerezo yari inama nyungurana bitekerezo kuri iryo tegeko rigomba kugenga abanyamakuru mu minsi iri imbere rivuguruye iryo abanyamakuru urumva rero ko yari inkuru nayo nkubwiye nziza yego ni nange nari ndimo kutankubira mu kijoro yaya hi mu kinyarwanda sawa sawa nange nari ndimo bari bantumiye bivuga ngo ntabwo ndi umuswa uzibye oya na nubwo ndi umuswa zigubirike twagusuye oya namwe urubyiruko nacyo gituma mvuga nti natangije iyo Berayof TV kugira ngo urubyiruko ruje rumenya ikinyarwanda neza rumenye igiswahili neza rumenye imico myiza ko nkubunje ndeba hari wabivuze ejo timaze abanyamakuru akavuga ariko yavuga ikinyarwanda ukumva si ukumva avuga kuti iyo yicecekera yavuga igiswahili ukumva ho none ho harabijambije icyongereza ahubwo akishimira kuvuga icyongereza kandi nake ntacyo ashoboye ariko kumva ngo nibwo yiza cyane ngo ni navuga icyongereza none se wize kurusha Malonga sha wize igiswahili none se ko mvuga icyiswahili yo mvuze igiswahili ni kiswahili baba iyo mvuze ikinyarwanda ni nyacyo ni icyo ngicyo n'ingaramatika yacyo nkakubwirana nteranya byo nteranya mu barongerekero nteranya mu baro kibariko nkakubwiraho urusenda n'ibisusa nkakubwiraho ibisusa urabizi sha ndabizi igikatsi urakize umutero urawuzi ibihumyo urabizi imegero urazizi urucacu uraruzi imyumba ngibyo rero ibibazo njya mbaza abana nka rero iba imyungu urayizi sha ibihaza nabyo ndabizi amakoma ndayazi urwagwa ndaruzi igisusa ndakizi ngo shawo ubwo rero ubwo mbanaguhaya amanota menshi ari abasore rero bagana nawe njya mbaza hose mwabasore nkareba udukobwa twiza rwose n'uduhungu tw'udusore ariko wamubaza ikinyarwanda ukumva hawe ngo igo igoze ni iki yego uraho sha uti sakwe sakwe akakureba ukamubwira ngo wamubwira uti rya arenga wakumva irenga renga twa tundi twutuboga ngo barishije umutsima uti renga rya ryaritsima wamubwira renga rya ryaritsima ntamenye ibyo ari byo namenye kari iki akagira ngo nutuboga twirenga renga ngo yarishije umutsima ntabwo ari byo irenga rya ryaritsima n'ibindi nk'ibindi nibyo rero shaho urakoze wa mfura we nari ndondogo yariko nakubwiraga ibyo muri Israel na Hamas nta nubwo nariho mbica iruhande cyangwa nari ndondogoye nari nanze kubihita mbikubwira kubera ko nakubwiraga ibyo nama kugira ngo mumenye ko bihari nk'abanyamakuru kandi mumenye ko nibyo bya Hamas nabyo na Hamas na Israel nabyo ni indwano kuri iyi si none se tuba mu isi yaba isani irimo ibibazo byinshi cyane bikerwa n'abago isi yameza amenyo kera niko twavugaga ariko ni ikinyarwanda ngo abarabu ni ibintu bifitanye ininziko n'inziga inzigo n'inzika y'abarabu na kiriya gihugu cy'abayahudi cyitwa Israel ejo bundi rero Hamas yagize kirabubikira babyita kubiba umugono ako najye ukamenya sha muri cya kinyarwanda niyemeje kwigisha kuri Berayof TV naha ngaha buri izuba n'abandi bwese mujye mukimfasha tugiteza imbere cyo gucika umuco wacu wo gucika noneho babiba umugono kubera ko muri Israel hari hasigaye utubazo tw'umuyobozi wabo witwa ubayobora noneho ariko Netanyahu yego era ni umuntu ukomeye cyane uzwi ufite n'amateka akomeye kuko yigeze no kuyobora nanone
ariko ubu hari amazi iminsi abantu basa naba bamwe basa naba mupinga abarabu rero bo muri Hamas baza kubona ko menye ibintu bitameze neza cyane babonera ho umwanya bamaze iminsi bitegura barabatera bica abantu barenze hafi igihumbi hafa ho oh bica abantu benshi cyane aba Isirayeli rero nta kundi byari kugenda nabo barabihimura ubu bibintu bimeze nabi cyane uze gukurikira nange sinakurikiye no munsi ariko nziko bimeze nabi cyane kuko bahise bihimura nabo barabasenya cyane ndetse babona ni inkunga ibihugu by'Uburayi byose byemeje kuba shyigikira bivuga biti mufite uburenganzira bwo kwirwanaho kuko babateye namwe mwirwaneho n'abanyamerika ndetse babohereza n'ama n'indege n'ibindi byinshi n'amato kugira ngo birwaneho ariko bafite n'ubushobozi bukaze cyane ku buryo kubiteza kwiteza Isirayeli kiriya cyari agatendo kageshi gakomeye k'igisirikari ariko rero kari mu bwiyahuzi kuko aba Isirayeli wabateye kuriya kwivuna cyangwa kwihimura ni ibintu batashobora ku ntibabibura bagombaga kubikora kandi bakabikora bivuye inyuma niko banavuga ni icyo ngicyo rero nakubwiraga kubijyanye n'iyo ntambara ya Hamas na Israel irehira cibintu ariko ntambara hose ntaho zitari nakoze nkubwira ibya Ukraine ni kimwe n'abarusi babateye abantu rero bakagira inshuti zibatabara zibafata mu mugongo kababwira ati turi kumwe namwe ibintu nk'ibyo bure yakwihorera kujya kwihorera kwa Israel ijya muri Palestina si nko kurenga ku mategeko ya Geneve cyangwa se UN kurenga ari amategeko kuko niba batewe bari gutegereza ibyo UN ikora ariko bateye Palestina barimo barica abaturage harimo abaturage bari kwicwa bura Israel ntiyaba yahubutse cyangwa se yabikoze kubera umva kwa umbabarire ntaza gusa n'ufasha uruhande rumwe kandi sinshaka no gufata impu zombi urumva mu kinyarwanda ntabwo nshaka gufata uruhuru bambi ruhande rumwe ntabwo nshaka gufata impu zombi sinshaka kubikirumira habiri yego nubwo nzajya nkoresha amagambo y'ikinyarwanda mujye muyafasha kuko nzaba nibuka Berayof TV ariko reka nkubwire icyo ntekereza umuntu yaguteye washoje intambara ya nonaha usibye ko bimaze igihe bahora mu ntambara bari abantu bafitanye inzigo n'inzika y'iminsi myinshi ntabwo najya mu mateka yabo ariko ejo bundi bibyeje ubundi iyi ntambara barwana yatejwe nyirabayazana nyirabayazana ni Hamas no kwica abantu bangana kuriya nta gihugu rero icyo ari cyo cyose usibye Israel nabandi bose umuntu watera kugira ngo yihimure cyangwa kugira ngo nawe yirwaneho nta muntu utabikora cyo ni cyambere ibyo bindi byo kuvuga ngo yisha amategeko ya UN ibyo biza nyuma ariko iyo baguteye nawe wirwanaho kandi kwirwanaho cyane n'ingufu zose ahubwo aho ikibazo kiri bari abantu nabwo nubwo bisha abantu ubu noneho Israel bo yabazingiye bose ari amazi ari umuriro ari ibintu byose ari imiti yajyagayo ubu ngubu babihagaritse aho ni ikibazo kuko iyo bihagaritse kuriya ntabwo bigera ku barwanyi gusa ahubwo byica n'abaturage bandi biki binzira karengane ariko na Hamas nayo itera yishe inzira karengane ntabwo yishe aba barwanyi ibyo rero ntabwo nibyo nta wabitindaho niko ibintu bimeze ahubwo bagomba kwirinda ibyo biti byaha byakorewe mu ntambara ibyo ngibyo bagomba kubyirinda ariko nta nubwo yabyoroshye bifata bamwe n'ibifata abandi n'ubararwanisha ibyo bita ibyo hejuru barwana urugamba rwo hejuru urwo hasi ntirworoshye bira bya infantry ibyo bita infantry cyangwa artillery abarwanira ku butaka biragoye kugira ngo bari muri Israel bajye kurwanira muri Palestine cyangwa muri Hamas cyangwa ari barwanira Hamas barwanira hasi ko hariya harimo imitego myinshi cyane
harimo za grenade bateza ahantu hariho ibyo byo bizubaje babomagora kugira ngo uzabigende ubisimbuka nibyoroshye none uje no mu bantu bivanze uko aba Hamas bari baba babarwanyi bari mu bandi baturage basanzwe ntabwo rero byakoroha Israel kugira ngo irwane urugamba rwo hasi bwoje kuza infantry artillery nabo byoroshye ariko rwo hejuru rwo bararushoboye cyane ni narwo riho rukora bakoresha cyane byo kubakoresha amagrenade abakoresha indege bakoresha ibintu nk'ibyo ngira ngo nicyo bashaka gukumenya yego yego wavuze uti igihugu yo giteye kindimi bisasu bagomba kwihimura kuko bakajya kwataka igihugu cyabateye cyangwa se ahizonye shyamba ziba za Hamas ariko mu Rwanda twigiye kubona kongumani baturasaho ibisasu kandi ntitwabatatse ngo tubatere ntabwo nabigereranya usibye ko indwano ni indwano intambara ni intambara n'imirwano ni imirwano ubideranyije ntabwo nabigereranya kuko ari impamvu ebyiri icya mbere cyo nk'urwo rugero utanze kuvuga uti abantu bo hakurya hano muri Kongo ba bigeze kujya baturasaho ibisasu hano ku Gisenyi n'ahandi ariko twebwe tu urwanda rukabihorera kandi no kuvuga twebwe ariko ko ndi umunyarwanda reka nange nishyiremo ari kubundi imvuge uko ibintu bimeze nafashe uruhande rwa rirwo rwose ariko bikavuga ngo kuki urwanda rutahise rusubiza ibitero by'aba biriya ni nta nubwo ari nibitero nyabitero biri ababyita ibitero shuma ibindi babyita ubushotoranyi uranyumva ikijyana biriya nabwo Kongo yateye urwanda ngo ruceceke oya nabyabayeho ahubwo to Kongo yashotoraga yarashotoranye bakatira n'utuntu twitu dutero shuma kugira ngo urwanda barebe ku Rwanda rubarwanya urwanda rero kaba rubizi bakavuga ati bigiye bini nimukomeza turabiyamye mugere gutya akaza nk'akadege kamwe kakaguruka bagira ngo bapime umwana w'inkonkobotsi w'umukotanyi ati we ni wongera kugaruka hano turakwereka biriya bitaho namwe murajya mubikora n'abasore buryo cyane uti ni wongera urambona sha cyangwa kera turabana sindi iyo mikino niba mukigira wacaga ahantu akarongo uti ngaho karenge nkwereka sha none ukaba mbugo muvuga uti ndaje yabona ahubwo karenze agasubira akiruko yeah, yeah, gahunga. Nabo birabyo muri Israel rero ntabwo ari nkabiriya. Kuko nabwo nibaza ko niyo abanyekongo cyangwa ikindi gihugu cyari cyo cyose cyagushotora ariko kigukoze mu jisho aho ndibaza ko u Rwanda rwakore iyo bwabaga rukabereka ko ibyo bidakorwa. Perezida Kagame niwe ujye uvuga nkishima akavuga ati ndakureba ukigira gutyo uki ariko rero hariya iyo hageze ndakwereka nabundi nabwo ibyo muri Israel nari nkubwiye ibyo gukora umuntu mujisho ari umugani ujye bavuga ngo nuwagusuzugura niyagukora mujisho bariya rero Hamas yakoze mujisho umwana ejo bundi yahoze ansetsa ati professor ati ntabwo ubona ko Hamas yakoze mujisho ry'intare ni ry'intare ni ry'ingwe ry'intare ye ni ry'intare ariyo rya biry'intare rya biry'ingwe ni rya marongo menye utapfa kuri koramo ngo nicecekere yakoze mujisho ry'intare rero intare nayo yagombaga kugira iki bikoraho wibigereranya wigira handu bigereranya kuko ahubwo naho byabaye ni nka n'uburusiya wenda wabigiranye n'uburusiya usibye ko nabyo bitameze kimwe uburusiya buriya bwateye Ukraine Ukraine bazi ngo barayisekura ngo bayirangize ngo mu minsi itatu ayayaya none bimaze umwaka zabara n'imyaka itatu ni atagira igikorwa vuba ntabwo rero urugamba ariko bavuga abari rwo ndangirizaho ushoze intambara igihe wayishoreje urakimenya ariko igihe uri buyiragirize cyangwa se uri buyizo iri burangirire ushaka ntabwo bimenya mwa
nicyo nakubwira kuvana Palestina nayo buri ifite uburyo irimo kwiyubaka cyane bararwishigishiye bagomba no kurusoma kubera ko Israel ifite imbaraga nyinshi cyane kandi wabibonye ko yatangiye kuba menagura ni no kubabuza byinshi ahubwo ikindi buriya nuko gusabinjijemo nibindi bihugu buriya bihugu by'abarabu bari bakoze n'inama ngira ngo no munsi ni bashaka gukora inama kugira ngo barebe ukuntu bashyigikira Hamas barwane kuri Palestina ko ni ikibazo buriya nabwo ari ikibazo cya Hamas na Israel ni ikibazo cy'igihe kinini kiri hagati y'abarabu y'ibihugu by'abarabu niri ya leta cyangwa se kiri gihugu cy'abayahudi kitwa Israel. Ntabwo rero buriya ni ukuvuga ngo nibindi bihugu byatangiye kujyamo gushoza iriya ntambara rero irakomeye cyane kuko bamwita intambara ya gatatu y'isi yose nabwo waba wibeshye ariko nta nubwo ari nubwo bitaba kuko kubitekereza kubera kurumva narimbaze kubikubwira mu kanya Hamas kuva yatera Israel ejo bundi ibihugu by'abarabu byose byahagurutse bimwe bikavuga biti turabashyigikiye ibindi bikagenza make bimwe kubera ubwoba ibindi kubera diplomasi ibindi kubera umubano mwiza byari bitangiye gukorana na Israel ariko aho Israel ihitiye nayo yihimura kandi gakoresha n'imbaraga nyinshi koko ubu noneho ibyo yakaboze intambara yubuye yeruye abanyamerika bavuze bati twebwe rwose turabakigikiye ministri wa bubanye n'amahanga yarariyo ajya muri Israel ababwira ati mwese rwose turabakigikiye mufite uburenganzira bwo kwirwanaho uburayi bwose bwamaze kuvuga buti dushyigikira Israel kubera ko igomba kwirwanaho abarusiya n'abandi bati mwebwe hoya ni mugenzi make nibindi byose urumva rero irasa nk'iya ntambara irareba abantu bose bari kuri isi kandi umenye ko isi yarahindutse burya n'intambara ya Ukraine n'abarusiya twese yari imaze kutugeraho ari nk'ibihugu bimwe byo muri Afurika dukunze kuvuga ko bitagira cyane ariko imaze kubageraho kuko hari nibi byagombaga kuva mu byambo bya Ukraine bijya mu bindi bihugu byo hanze Uburusiya bukabizibira hari aba bantu babarwanyi baba barusiya bitwa babarwanyi b'indwanyi zisanzwe bitwa b'abanyarusiya baherutse gupfusha umuyobozi wabo ye bari mu bihugu byose ugasanga rero mu by'ukuri ntaho iyo ntambara itagera iyaba Israel yurumva ko harimo no kwerura urumva ko byamaze gufata intera ndende sinzi rero icyo umuntu yakubwira cyangwa se icyo ushaka kuvuga yuvuga ko kuvuga ko abantu bose bazajya kuyirwana ntabwo ari byo ariko rero irabareba bose kandi irabagiraho ingaruka kubera nko mu Misiri igihugu cya Afurika kiri mu majyepfo ya Israel ugasanga nabo bashobora kujya gutabara barabu be ibyo barabu byo rwose byagezemo kuko nka biri za Libani Libani ariyo bita Lebanon za Syria aba no rero bundi n'ejo bundi umupolisi yari ashobora muri Egypt mu Misiri abantu babigenderaga ariko gusa kuko yamenye ko ari abisirayeli b'abaturisite arabarasa barapfa rwose umupolisi roho kuko ngo yabonye gusa araba yahudi ari muri Israel agira cyara barasa barapfa kuwa kangaho ejo bundi usibyejo ni ibintu rero ntabwo ari ibintu bitangaje nabiriya bihugu bindi byo nakubwiraga bya Iran Iran rwose biriya ni babakoreshanya cyane bakorana mu buryo bwa hafi cyane na bariya baba Palestine n'abandi bose ibihugu byo kuvuga rero ko ibyo byagezemo birimo byohereza bicisha n'abakora imyigaragambyo n'abandi bose hoyo ubu ngubu birakomeye cyane birakomeye n'i Burayi aho tuvuga nko mu Bufaransa harakaye cyane bati
yaba bayahudi n'ukubavanaho ni nzigo yimaze kihe kandi ibihugu byinshi hafi ya byose birabareba twese biratureba ase wenda ho magambo make cyangwa uri nararibonye umaze gihe wagenze mu bihugu byinshi uziranye n'abantu benshi wakoze henshi bari abantu bapfike abarabu n'abayahudi aha nibyo nakubwiraga rero ni ikibazo kirekire kimaze iminsi kereka wabona umwanya kakijya mu mateka yabyo ni ikibazo kiri mu mateka y'abarabu harabo bihure ntandi wo muri bibiliya Abrahamu yee bamwe barabivuga gutyo ngo ni imivumo ni nabahongo bande ariko ibyo ni bimwe ni imyizerere y'amadini ariko iki kibazo cy'imirwano ya nonaha cyangwa tuvuga ubu ngubu kijyanye n'ubutaka kikajyana n'ubuturage byo twita umuturage cyangwa se umuntu na kiriya gihugu kitwa Israel ukuntu cyagiyeho kimaze imyaka mike cyane itarahere no kwijana n'abari abantu zo kuvuga ngo ubu ngubu babaga handi nyuma y'intambara nyuma y'uko babishe muri na Holocaust n'ibiki n'abanazi none bakavuga bati Roni cyangwa oni kavuga iti dushakire bari abantu igihugu cyabo noneho nabo ntibashake kubana nanone akaba ibyo bagiye bigarurira ibipande byo muri Palestine bagiye bigarurira ibyo bita territoires occupied ni bintu bagiye nibyo bita n'ubukoloni rwose bakada bivuga bati izini les colons nako bita babita ngo les colons juifs kwangwa abakoloni b'abayahudi noneho bakanirwa kubana rero ubundi nibyo njye mvuga nkavuga nti abantu rero bapfa ubutaka bapfa imiturire ni muri hano muri Kongo wari uvuze mu kanya nabyo ni izira ntambara ziho zibahabira ni ntambara z'ubutaka zitagiraho zishingiye ku bintu bidafatika mu byukuri kuko kuvuga ngo aba ni abantu b'imasisi nibwo butaka bwabo none ntabwo ari abanyarwanda baravuga ikinyarwanda ariko iwabo ni imasisi n'ahandi bagira Iwabo ni rucuro ni bavuga ikinyarwanda none se bavuga iki baravuga urugo rurimi ariko iwabo ni rucuro nta kuntu rero wabwira umushi cyangwa umundandi cyangwa umurega cyangwa undi wese w'akabira ko ariko kose ngo umubwire ngo jyewe ndi umundandi cyangwa ndi umukasayi cyangwa ndi umurega ngo jyewe ndi umuzayirwa cyangwa ndi umunyekongo kurusha undi muntu w'imasisi uvuga ngo ni umunyarwanda kubira ko avuga ikinyarwanda ibyo nawe bihuriye cyangwa umuntu wavugiye iminembwe iwabo ni iminembwe iwabo ukavuga ngo munyamurenge ngo n'abanyarwanda guteze ntabwo ari byo nibyo rero n'abandi bapfa gupfa ubutaka gupfa ibihugu ngo abangaba naba kandi bamwe bagombye kubana neza bagaturana bakubahana ni nacyo mvuga nti hari umwana ejo wambajije icyo kibazo ndamubwira ati se urabona umutari uwuhe namugira nti imiti ni ibiri ubona imiti ni y'ubwoko bubiri nuko barasana byigeze kubaho bakarasana pe noneho uwa gatwe gato nyine uru rumuguma ko yanze kurinda gatwe gato ruguma bakakamena nyine nuko bikaba birarangiye baravuga ngo malheur au vaincu uzaga faransa gado baravuga ngo malheur au vaincu ni ukuvuga ngo akaruta kandi kakakamira nta kundi niko isimeze uwo ni umutumwe bamba icyo ni igisubizo kimwe ariko cyatwara byinshi cyane hari n'iwundi muti wo kuvuga ari wo jyewe nshyigikira wo kuvuga ya ndirimbo yanjye sha umubano mu bantu ukagaruka bakavuga bati ariko turarasana ntituzamarana turarasana twicane ariko ntabwo ibi bintu izashira noneho aho kugira ngo dukore ibintu byo kwica abantu cyane cyane ko bahagwa abapfa benshi cyane abenshi n'inzira karengane ntabwo biba babifitemo n'uruhare runini baba ba Israeli baba abayahudi baba abarabu abapfa benshi cyane nk'abariya bose abapfa ni abana nta bagore nta basaza nka Malonga n'abandi nk'abandi batagishobora no kujya kurwana abo rero umuti ukavuga ngo ni ukuvuga ngo tuza tubane twumvikane
unyubahe nanjye nkubahe kuko nta kundi byagenda umuntu agira ibya heba ariko abandi babeho niwo muti nibyo bita diplomasi ntabwo rero diplomasi ubu ngubu kubera imitwe y'abantu n'isi yameza amenyo ntabwo abantu bakikunda cyane kandi niyo yagerageza jyewe niyo nakigikira jyewe ukubwira nka Professor Malonga ko nabonye impambara nyinshi cyane izindi narazumvise ikintu gikiza ibintu n'imikikirano usibye ko abantu benshi batayikunda no kubana neza bakagerageza kumvikana ubona nka Amerika itari tivanga nko mu politike y'ibindi bihugu ko yagiye gufasha Ukraine igiye gufasha Israel kandi bidakwiye ari ikintu ugomba kwitondera kuri icyo kibazo gakwa n'abantu benshi batazi abantu benshi cyane nabwo babizi tandukanya Amerika ijya gutabara Ukraine bitandukanye na Amerika ijya gutabara Israel buriya Ukraine ni igihugu nyine cyakwacyo abanyamerika inyungu zabo bafitemo nubuntu tuvuge baba bafitiye n'impuhwe Amerika igirira Ukraine izo mpuhwe cyangwa inyungu izarizo zose ntaho ntabwo zingana n'izo abanyamerika na Israel burya Amerika abanyamerika Israel ni yayinjiyemo cyane ku buryo bari abanyamerika benshi ubona abenshi ni bafite n'abayahudi n'abatari abayahudi bavanze n'abayahudi abayahudi ntibabe n'abavange b'abayahudi bafitanye igihango gikomeye cy'igihe kirekire cyane cy'abayahudi kuko ugiye no kwiyamamaza muri Amerika ukiyamamaza upinga cyangwa se udashyigikira Israel cyangwa ugaragaza urwango kuri Israel ntabwo ushobora guca muri Amerika ushobora gutorwa n'ibishoboka ntibishoboka nabyo cyatumye bagikubita wahise ubona Biden ahita avuga ati mufite uburenganzira bwo kugira gute bwo kubakubita ati turabashyigikiye bagahita boherezayo n'ubwato uwo munsi bugicya nabo muri bya Ukraine n'ubu ngubu n'inteko zishinga amategeko baracyabanga bari ku iyo izo mfashanyo bujya kujyana muri Ukraine ntabwo ari ukwica bageti cyangwa se ntabwo mubona ko ibyo ngibyo atari byo ntibabishyigikire mu buryo bungana ariko mu bijyanye na Israel barahaguruka ni igihango rero gikomeye cyane n'ubundi bigereranye n'ubwo byose ari ugutabara no gushyigikira inshuti zabo n'inyungu zabo yego urakoze kubwa ikiganiro cyiza waduhaye turagushimiye cyane nanjye ndagushimiye n'abo tujyana nzi ko ntaba mvugana nawe kuko iyo icyo kintu iyo kamera yawe iri imbere yawe mba nzi ko yamfasha amajwi mba nzi ko yamfotoye n'iyi mikoro yawe ntabwo ari agacupa wari umpaye cyangwa aka ka cyayi kanjye nariho ninywera ndabizi ubwo amajwi aragenda nzaba mbarirwa gusa ujye ubansuhuriza bose ubabwire uti Muzehe Malonga arabakunda kandi muzirinda indwano Uwiteka bamwenyurire nimunarwana mujye mu Rwanda mutsinda itsinda tsinda ari umwana w'umunyamakuru ujyunsetsa yitwa Oswaridi Oswa Kimu iyo ndamukije arambwira ati Professor waramutse ntiwaramutse sha ateze ko naguherutse ati tsinda heza ndatsinda ndakira dadade ngaseka rero arabimbwira nkumva ndishimye wowe urampamagaye mu gitondo urancuhuje yarangiza ati tsinda iki sasha namwe rero mwese kararyoheye Uwiteka bamwenyurire mutsinde muhahe muronka murakarama murakoze cyane turabashimiye abantu bose bakurikiranye ikiganiro twagiranye na mwarimu Professor Malonga inararibonye tubwiye byinshi muragenda muda comment ikindi kiganiro wagikunze shobora kugiha umuntu umwe cyangwa babiri ikindi afite YouTube channel ye yitwa Belayof TV
wajya kuri YouTube ugasacinga ukajyaho hari ibiganiro byiza bitwigisha umuco ururimi ukamushyigikira bimwe yakoraga kuri televiziyo y'igihugu ni hari kubikorera ubu ngubu reka tubashimire makoze cyane.